What's up? This is DJ K again, Hustle Young Show. Hano turi kumwe n'umutipe, reka tumwegere tumubaze amazina. Bakwita? Bahita Kwizera Jean Paul. Jean Paul Kwizera, kandi banyumvice bakunda kuvuga Paul. Paul, Paul. Yo. Hano ukora iki, Paul? Ngenda umunamba w'umwuga. Uri umunamba w'umwuga. Hey. Bya bindi bajya bavuga byose urabikora neza neza. Ngenda ndabasha, ndapfubura. Uratwika ukikonkobokera. Ahantu hose. Paul. Hey. Paul, reka nkubaze akabazo k'amatsiko. Hey. Ese wambabarira ukambwira, umuntu mukuru agira amenyo angahe? Amenyo 36. Urabizi neza? Ndabizi neza. Paul. Ndabizi neza nk'umusaza. Ubu nawe niba ufite sana ryavuyemo. Havuyemo rimwe, njyewe mbigize 35. Ubu ngubu ufite 35. Eh. Ese Paul, ryakuyemo ni iki? Eh, byararwaye, barikuramo. Eh, barikuyemo. Eh. Okay, ntacyo. Noneho se ngambwira, moto muri iki gihugu cyacu itwarwa n'iyihe category? Itwarwa na category A. Itwarwa na category A. A. Aha. Noneho wakongera ukambwira, ese umunsi ugira amasaha angahe? Amasaha 24. Amasaha 24. Eh. Urabizi neza? Ndabizi neza. Paul. Nanjye ndabizi. Okay, ntacyo, reka mbyemere. Noneho ndagira ngo rero gira ikintu umbwira kuri Diamond. Diamond ni umuhanzi twemera cyane w'umusitari ku isi. Eh. Uramwemera se? Ndamwemera. Uramukunda se? Ndamukunda Diamond. Nk'ubu se umubonye wamubwira iki? Namubwira ati ahubwo uzaze tujyane ingoma ahangaha ku isi yacu, ahantu dukorera ikinamba. Eh. Ubu se uwaguterekeramo ingoma ye wayikora neza fresh, ibintu bikaba munange? Eh, nayibyina uko nyumva nanjye. Urabizi neza? Eh. Okay, ntacyo, reka nkwana ngushyiremo hano ingoma ye hano, nurangiza utwemeze. Eh. It's Kelpie Vibes. Get down, get down, get down. Hey. Jaja, your booty, Jaja. Jaja, your booty, Jaja. Jaja, your booty, Jaja. Jaja, your booty, Jaja, baby. Jaja, your booty, Jaja. Jaja, your booty, Jaja. Jaja, your booty, Jaja. Jaja, your booty, Jaja. I swear your love give me fever. All the time you come, I done the shiver. You be the one, just believe it. La diva, my diva. Oh, you turn Batman to Cena with your sexy body, Carolina. For your love, I go fight like John Cena. Hata kama nikiwa nguvu sina, kupe kila kitu, mchana kwa usiku, tufanye mavitu, baby, mavitu, kupe kila kitu. Iriya moto karyo. Usiku tufanye mavitu, baby.